나만 허롱하다 시야 내가 나만 억울하다 시야 동안아 과다 동안아 과다다 오른다루 후퇴 고통이 있을 거 있어 나 마호로 가다시야 나 마호라 가시야 동안아 과다 동안아 과다 Yesu ashimwe bene data dusangira urugendo rwo kwizera twacyari kumwe na Rusi rero mu nkuru zivuga uburyo ki yagize kwizera kuko twari kumwe rero ku munsi wejo twabonye uburyo ki Rusi atitaye ku bicandege wowe nta muntu urakubwira ko ibyo urimo utazabishobora nta muntu urakubwira ko nta nyungu zabikuramo ibyo gukizwa neza no kuba umuntu muzima Rusi rero ikintu akoze niyo cyamugize uwo ari we wari uzi ko ushobora guhindura ubuzima bwawe kubera kwizera Imana uri uzi ko ushobora guhindura aho utura n'aho uba kandi ukazagira iherezo ryiza uri uzi ko ushobora kuzaba umuntu w'icyitegererezo nyuma y'ubuzima bwawe ukomeza kubaho kandi utagihari ubuse Rusi sibo turi kuvugaho uyu munsi ubuse ni kangahe abantu ubwira bamuvuze kandi adahari ubuse urupa ari hehe hari ikintu tumukuraho ko twabonye yaragiye iyo ugiyemo waba ubabirangiye ariko yuje i Betelehemu yuje mu nzu y'Imana amateka yawe arandikwa kandi ibyawe bifasha abandi benshi umva nkubwira rero nshuti umusaraba mwene data nyemerera ufate icyemezo kidakuka cyo kutazifatanya n'abanyabyaha no kutabana nabo ufate icyemezo cyo gukomeza kubana n'Imana yusomye rero ubonye ku murongo wa 18 bibiliya yavuga ngo abonye uko amaramaje kujyana nawe arorera kubimubwira ndagira ngo babwire ngo mujye mu maramaza ukwiye kumaramaza kumaramaza ibivuze mbese ni ukubigumaho hari igihe buriya abantu benshi bavuga ibintu bitari ku mutima hari utugambo tuvuga twiza kwerekana ko twizera Imana abantu bagasenga berekana ko bizera Imana abandi bakavuga ubutumwa beza kubizera Imana ariko batamaramaje ari amagambo gusa none sugize ngo rupawe ntiyari yavuze ngo bajyane ariko bageze mu nzira bamusobanuriye ahita avuga ngo reka subireyo ubuse wugize ngo wahuye n'ibisobanuro bike iyo rero usobanuriwe ukakira amajwi y'urucantege tukomeza kugenda ariko Rusi yaravuze ngo ntunyinginga yaramubwiye ngo mu byo tuganira mu byo tuvugana sinsubirayo aho kumubwira ngo ntukomeze kuvugana nanga ibyo bintu kuko sinza kukwemerera ntabwo subirayo sinsubira mu nzu ya data na mama sinsubira mu mamo wabo no mu mana zabo no mu miryango yacu ngo nzagweyo namenye amakuru ko hari ahandi hari Imana yitwa i Betelehemu nzagwaho ibyo kubyara no kutabyara kudashaka ntacyo bimbwiye yo rero abantu bonye umaramaje barakureka yumaramaza kandi ibyo wemera n'ucyo kwizera kubyarwa no kumva wamara kumva ukabyizeza umutima wamara kwizera umutima ukabyatura ukabikora Rusi rero yarumvise arizera arakora aragenda aramaramaza yarizeye yabyumvise arabyumva arangije arabyizera zubyizera arabyatura intambwe ariho ya kane niyo kukushyira mu bikorwa yatuye icyakoze agiye kugenda aragenda atitaye kubizamubaho kuba ari umuhungu ukiri mutoya kwatazashakwa yarabanye n'umugabo agahe gato bagatandukana aravuze ngo ntacyo bimbwiye hari Imana izasanga izacira urubanza ndabwo kabonye amaramaje ngaramureka noneho rero ngo bombi barajyana bagira i Betelehemu Imana ishimwe ko nubona umuntu ugeze i Betelehemu uzamukurikire amugeze i Betelehemu ubundi nyemerera utekereza aya magambo ninde wari ukwiye kusobanurira abantu ubwiza bw'i Betelehemu ninde wari ukwiye kubwira abantu ko Imana igira neza yazura n'ibyapfuye gahindura n'ibyanze guhinduka ni Naomi ako Naomi kuko ngo ari ngo Imana yamurakariye ngo Roma ngariho umujinya w'Imana umuriho byatumye Naomi adashobora kubabwira ikintu kizima ariko ntibyaciye intege Rusi yarakomeje aragenda none ageze i Betelehemu bageze i Betelehemu rero ngo mu mudugudu wose bahagarika imitima nabo bagore barabazanya bati uyu ni Naomi se arabasubiza ati ntimukanyite Naomi ahubwo muye munyita Mara kuko Uwiteka yangiriye ibisharira cyane
ati navuye ino nuzuye uwiteka ngaruye ino narerereye mu iritriki na wome uwiteka yaranshinje ishora byose yarambabaje uzi cyo bishatse kuvuga Nawomi bisobanura umuntu w'igikundiro noneho rero ngo yagarutse yarahindanye mva mujye musengera abantu babanyabyaha mujye musengera abantu baguye mujye musengera abantu basubiye inyuma mu byukuri abantu basubiye inyuma ni abantu bateye agahinda urabona ko Nawomi aravuze ngo nagiye nuzuye burya ndagira ngo iri jambo ritege amatwi ryumve umurokora abayuzuye ibyo wabubura byose uko abantu baba kwita aho wabutuye ibyo wabutujuje iyo uri hagaze mu kwizera ubawuzuye Nawomi yari yuzuye akiri ibeterehemu yari afite ko kwisho ashoje atabwi ibyo ashaka atabona ibyo yifuza ako gihagaze mu gakiza tukaze mu gakiza ngugwe ngo bakubwire ngo arahandi hantu hari ibiryo utakaze kwizera kwawe ngo ajye yuzuye rero kuzura bifugishye yagiye ari umugore w'ikwishi umugore ufite umugabo se umugore ufite abana yarabaye iki ariko aravuze ngo uwiteka yarambangura ukuboko yarambabaje yankora ibintu bisharira cyane irankubise yaranyumvishije ati rero ubu ngubu singitwa Nawomi mujye munyita umuntu wa umurakari kuko uwiteka yankora ibintu bisharira ariko nanone uretse no kubimwita niko yasaga baramubajije ati siyo ni Nawomi ngo babonye abagore babiri babona abagore baje ase uyu mugore agiye afite umugabo n'abana niwe babona yarahindanye agahinda karamwishe naye mureye gushingura umugabo agapfusha n'abana kandi mu gihugu kitari kiwabo babibowe ari we nuko bigenda rero nta kintu kiza kiba mu byaha umva nkubwire iri tangazo ndaritanze nta kintu kiza na kimwe kiba mu byaha ubikora wese uko byagenda kose bizarangira bimushaririye bizarangira bimubihiye cyane cyane umuntu wigeze kubimenya utabizi we yarapfuye tabye ariko umuntu wabimenyewe yapfuye kabiri kuko rera amenye ukuri arakwirengagiza urabona rero ko baje bageze Betelehemu bahageze rero Nawomi agarukana ngo numumo wabukazi mukazana we baturutse mu gihugu kimwe wabagira Betelehemu batangiye gusarura ngaho rero tekereza abandi bari gusarura abandi bari kurya n'ahantu wagiye uhunga umva nkubwire n'ukuri mu nzu y'Imana tujya dusarura iki ni igihe cy'isarura rwose abantu bakwiye kugaruka bakavimo wabo kuko igihe kirageze isarura rirabaye ngo yageze ngo ibeterehemu igihe cy'isarura iki ni igihe cy'isarura igihe cy'isarura ni iki abantu bakwiye kuvimo wabo amakuru tubabwiye naye kuki Nawomi yahagurutse ngo yumviye amakuru mu gihugu cy'imo wabo yuko Imana yagendera ubwoko bwayo ikabaha ibyo kurya ndashaka kubwira abantu bose muteze amatwi n'abandi bose Imana izahamagara babwire ko imo wabo ni imo wabo nyine wabo wa mivumo ariko ibeterehemu niyo waba warumvise amakuru ko higeze atera inzara ubongere utega amatwi wumve Imana yarahagendereye umva nkubwire ntabwo ibeterehemu hahora inzara ishobora kuhagera ariko nta muntu ugwa ibeterehemu yishwe n'inzara nta gituro cy'umuntu upfa yishwe n'inzara nta muntu w'Imana subiremo nta muntu w'Imana Imana yigeze ireka kandi nta munyabyaha wigeze ruta umuntu w'Imana ibyo yagira byose nta mahoro abanyabyaha umva nkubwire iki ni igihe cy'isarura ubagezeyo abantu bari gusarura bageze ibiryo bihari bagezeyo nta muntu wapfuye bagezeyo abantu baguwe neza ndashaka kukubwira ngo numba ndere umuntu wasubiye inyuma numba ndere umuntu wabivuyemo numba ndere umuntu utabizi ubwo mwibuke ko hano hari igiciro bibiri by'abantu baje hari Nawomi uhagarariye abantu baguye ariko bagarutse hari na Rusi uhagarariye abantu batazi Imana ariko bumvise amakuru wowe rero wumvise ubutumwa bwiza ndashaka kubwire ngo harimo abantu batigeze kumenya Imana na gato batanayizi bavukiye mu mivumo bio amateka abatuzaho harimo nabandi ubyumve neza harimo nabandi noneho bo baguye bari babizi kankwingenge rero nshuti y'umusaraba uhagarare mu byo kwizera kandi umenye ko ubutumwa bwiza uwumva butapfa kuza ibi ngibi ba wumvise biza kubwa inyungu zawe komera mu byo ufite komerera aho uri wiringira Imana kandi niba warasubiye inyuma mu mutima wagaruki reka rombo kukubwire ko uzakomeza ku munsi w'ejo turebera hamwe ko Rusi ageze i Betelehemu na nyirabukwe
ariko ntibigeze bahinga. Ese umuntu utarahinze igeze Betelehemu abasha kurya? Bahubwire rero, Betelehemu hari ibyo kurya by'abantu batahinze. Ibyo mbikubwire neza, bigeze Betelehemu ntupfa. Bigeze mu nzu y'Imana ntubugipfuye. Iyo ufa kiba cyararangiye uti ndakuhagera. Ndakubwiye ibi nkubwira mbihagazeho. Yugeze ahantu Imana iba, ahantu Imana yavuze, ugeze imbere y'Imana ntubugipfuye. Nta muntu upfira imbere y'Imana, ntawe. Yugeze imbere y'Imana tubugipfuye, bikubera uko wizeye. Ku munsi wese ari ukuntu umuntu yageze Betelehemu abaho atarahinze. Ese araburara koko nuko atahinze? Uzasanga hari ukuntu Imana yateganyije. Hari ibintu hari Imana yateganyirije abantu batuye Betelehemu. Niyo utahinga ariko ukaba utuyeyo, hari ibintu Imana iba yarateganyije. Bikubera uko wizeye ku munsi we. Genda na mahoro adashira.